Abana Karame Abana Karame Amakuru Neza Amakuru Neza Mukunda kwiga Yego Mwigiki Murakoze cyane nimeya mashi Abana muraho neza amakuru yanyu tugarutse mu ishuri tuje kwiga kandi ndabona mwabukereye mwiteguye kwiga igihe kane gikurikiyeho ndishimye kandi ndanezerewe nkuko namwe mwishimye kandi munezerewe ndongera gusuhuza kandi nkatashya cyane abantu badukurikira kuri website www.akadomo.amashusho.com turasaba abandi bantu badukurikira ko bashobora kuduha imeri zabo tukaboherereza ibi byigisho ku ma imeri cyangwa se bakaba batugana aho dukorera ku Gisozi mu mujyi wa Kigali noneho tukabibaha kuri flash disk igihekane cyacu cyitwa ndwa ndwa ni igihekane kigizwe n'ingombajwi eshatu arizo na na da na wa na na da na wa ni ndwa musubiremo na na da na wa ni ndwa reka noneho dushyireho dukora imigemo dushyiraho inyajwi ndwana i ni ndwi ndwana u ni ndwu ndwana o ni ndwo ndwana a ni ndwa ndwana e ni ndwe urumva ko dukoze imigemo igera kuri itanu bitewe n'inyajwi dufite muri aka kanya rero reka turebe ingero zibonekamo igihekane ndwa mu migemo twamaze kubona haruguru ndwaniye ndwaniye ni izina ry'umuntu witwa ndwaniye musubiremo ndwaniye ijambo rya kabiri indwara indwara urugero rwa gatatu karindwi karindwi urugero rwa kane ndwubake ndwubake urugero rukurikiyeho ni uburondwe uburondwe noneho tugezaho tugiye kureba zimwe mu nteruro ntarindwa afite imyaka irindwi dusome twihuta ntarindwa afite imyaka irindwi musubiremo yego tugendane ntarindwa afite imyaka irindwi urundi rugero hari indwara zitera umubiri ubusembwa hari indwara zitera umubiri ubusembwa hari indwara zitera umubiri ubusembwa kiriya gihekane cya mbwa twashyize inyuma mu ibara ritukura ntabwo ari uko ari ndwa ahubwo kwari kubabwira ikindi gihekane kigizwe n'ingombajwi eshatu kiri muri iri jambo cyangwa kiri muri iyi nteruro mukomeze mukurikirane muzajya mugenda mubona ibindi bihekane bikomeye twize bigaruka ni uburyo kugira ngo mugende murushaho kugenda nabyo mubyibuka kugira mutagira ibyo mwibagirwa kongeye gusuhuza abantu kandi tunabashimira uburyo dukurikirana abantu bo muri diaspora n'abandi bantu bakunda abana mukoreshe ya ku bantu batandukanye abana b'u Rwanda bamenye ikinyarwanda nazajya umuntu wongera kurangiza amashuri atazi kuvuga kwandika no gusoma ikinyarwanda murakoze bye bye.